muri gusaba indirimbo nyinshi ndaririmbiye. Irimbiye. Ya Yesu mbari yo ndirimba. Ya Yesu ni ku murongo tuzamure. Niwaye batumye. Ya Yesu ni ku murongo niyo yatsinze. Hanyuma hano hari umuntu haje aravuga ndagira ngo iri zina ryumvikane neza ntabwo ari abadasigana. Ahubwo ni abadasigana. Bivuze ngo uri muri uwo muryango w'abadasigana ubwo abo ngabo ntawe usiga undi. Nuko biba bimeze bararindana uko byaba bimeze kose. Kandi kujya mu badasigana imiryango iba yuguruye, iyo wujuje ibisabwa mu badasigana winjiramo nta kibazo. Kandi murabona ko abadasigana dukomeye turarenze kugira ngo ubone umuryango hano mu Rwanda wategura igiterane nk'iki ni bakeye. Badasigana uretse gato. Nibyo nk'uko bimeze koko. Abadasigana kandi turasubirana ku buryo umuntu urimo wese tugerewe cyangwa si wabo. Hanyuma navuze byinshi, reka turirimbe ibya Yesu ni ku murongo. Yanatinze uriya mu DJ kandi yayizamuraga mu kanya. Irihe I'm not gonna lie.
Yeah.